nongeye kubasuhuza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwo munsi duhindurwa insibika. Umwana w'isi, umwana w'umubi, umunsi atubwira yuko Imana iri mu nzu yiyubakiye ubwe. Twataye Imana twabonaga buri munsi mu mibereho yacu, tutari twarabwiwe n'abazungu, tutari twarabwiwe n'uko twize gusoma no kwandika, ahubwo twabanaga nayo buri munsi. Imana twabanaga nayo mu buzima bwacu, kajya gututira inyamaswa yashaka kukurya ukabona urayikize mu buryo bw'igitangaza. Twitaga abana bacu amazina agaragaza yuko tuyizi ya kare, twari tuyizi. Ukumva umwana umwe bamwise ngo Habimana, ukumva umwana umwe bamwise ngo Habarurema, Habarugira, Uwimana se, gutyo gutyo. Amazina abana b'Imana bamenye, abandi bakayita kwenda atari na meza, abandi mu kwibeshya no gutana twitwa amazina yandi, byo simbitendaho cyane. Ariko umunsi umuntu yinjira mu gihugu cyacu cy'u Rwanda avuga ko azanye Imana, nibwo hinjiye umuvumo na n'ubu ukituri hejuru. Kugeza uyu munsi umuntu arata Imana yamugaburiye atavuye mu rugo, arata Imana yamurinze uwamuhigaga n'imbunda akaba ari gupfa akagenda amureba. Umuntu arata Imana yamukijije indwara itazwi, akaza umuntu runaka nsibika runaka ikamukoraho cyangwa ikamusengera agakira. Arata iyo Mana akajya gushaka Imana iri mu nzu irimo ubusa cyangwa inzu irimo ibishushanyo, irimo abagenzwa n'irari ryabo mu gihe cyabo no mu buryo bwabo, bakubwira Imana badafite, batazamenya, batigeze no kumenya. Izo nzu zitwa ko ari iz'Imana, kikubwira ko atari izazo, abazirimo ibyo bakora murabibona, ariko n'iyo bwije barazifunga. Ntabwo urakibaza uburyo inzu yitwa iy'Imana hanyuma ikarara ifunze. Harimo ibintu by'agaciro, babyiba, inzu y'Imana yakabaye disponible, yakabaye ihari igihe cyose umuntu ayishakiye akajyamo akabonana na se. Nta nzu y'Imana ifungwa. Baraza bababwira yuko imiti y'ibimera mufite ari iya gishenzi, no kuyikoresha uba ubaye umuhakanye. Aho ngaho hagaragaye abigize abazungu cyane bataza bo, abigize abanyabwenge cyane batari bo, abigize abamenyi ba cyane batari bo, ahubwo ari abakozi bo mu ibanga, abakozi bakomeye bakorana n'umubi kandi bakorana n'uwo gashaka buhake n'uwo muzungu se. Baraza akakubwira yuko
udakwiye kwitsamura ngo umuntu akubwire ngo urakire, ko ari ubupfumu, ko ari inzira mbi. Akakubwira yuko ikintu cyose gituruka muri wowe kitari icyo ku muzungu, ari icy'umwuka mubi. Nicaranye na benshi bakambwira ko iyo witsamuye umuntu akakubwira ngo urakire bidakwiye, ko bo batanabikora. Ko yakubwiye ngo urakire, avuze ngo urakire akabi, ari imihango. Kandi mumbwire bavandimwe, ni aho umuntu agera mu mitekerereze akita umunyabwenge, ku buryo niwitsamura umuvandimwe akakubwira ngo urakire, nk'uko mu muco wacu biri, biriwe bibaye bibi. Mwumve ukugwa, mwumve ubuyobe buri mu bwonko bw'uriho wiyita umunyabwenge ugenda. Nishema nisheja yigisha ubwenge adafite atazanagira. Abo ngabo inzu zitwa iz'Imana nijoro barazifunga. Izo nzu z'Imana muzazihungiremo mu gihe cy'ibyago murebe ibyo babakorera. Wowe ubwawe waraje bakubwira yuko umuturanyi wawe ari we mwanzi wawe wa mbere ubaho, umaze kubaka inzu ushyiraho korotire ndende, urangije ushyiraho porotaye, ushyiraho n'ibintu bisongoye kugira ngo hatagira uwinjira iwawe. Nguko uko baguhinduye insibika. Kera umuntu yacaga munsi y'urugo akacisha mu mihati cyangwa mu miyenzi, akabona mwicaye aho ngaho imbere, ntawajyaga kwicara imbere y'umuryango atabyiteguye, ngo arahicara wenda ngo asa nabi, ngo arahicara atambikije se. Hoya, umuntu yabaga yambaye yikwije, akicara imbere y'umuryango asa neza, yiteguye ko uri bumubone ari munsi y'inzu, ari bumusuhuze, nawe akamwikiriza. Yaba afite umukuzo asomaho akamubwira ati ngwino usomeho, yaba afite akagaja akamubwira ati ngwino usomeho, yaba afite amata akamubwira ati ikaze ngwino dusangire. Imyugariro bakayikuraho. Babaga buguruye mu gitondo kare hatabona, bakongera kugarira ari uko igicuku kinishye, ari uko ijoro rigeze, nako kugira ngo inyamaswa zitabatwarira amatungo cyangwa iki, ariko hirirwaga hafunguye imyugariro itariho. Ubu mwirirwa mufunze, murafunga porotaye mugashyiramo n'amakare mugashyiramo n'ingufuri. Uko nguko niko umuntu apfa ahariho. Uzakorera umugisha guteye muri mugenzi wawe ushonje, uzamubona gute ufite urukuta rusumba inzu ruriho n'ibyuma n'ibirahure n'amashanyarazi. Uzabona uwo nguwo gute igihe inzu yawe ifite porutaye, urupangu rwawe rufite porutaye, udashobora kureba inyuma, hatashobora no kugira uca inyuma y'urugo ngo akubwira ati waramutse. Bizagenda bite? Bizaca mu iyihe nzira? Ibyo biba bikunda bite? Wifungirana ute? Ntabwo ari wowe wifungiranye wenyine, wafungiranye wowe, ufungirana n'umugisha wari kukugeraho, ufungirana n'umugisha wari ufite wari kugera ku bandi. Uri insibika. Abo ngabo baraje bashyiraho amazu yitwa ko afite umutekano, bakubwira yuko ariho amafaranga agomba kubikwa. Nuko agafaranga kakugeze mu ntoki kugira ngo muri sosiyete bakumenye, ugire n'aho ubarizwa, ukorera amafaranga, warangiza ukayajyana muri ya nzu ukayarundamo, bakagusinyira ko bayabonye,
hanyuma barangiza bakayakubikira ugataha umeze neza. Konti yanjye iriho ikintu, yego ugize ikibazo nasigukirayo, ni byiza. Ubundi umuntu ufite konti, ndi umuntu ahura n'umukene akubwire ati wamfashije, nawe umubwire uti ntacyo mfite, kandi wumva umubwiye n'ukuri ariko muri konti kirimo, uvuye gutaba icyo wagakoresheje umugisha, icyo wagakoreyeho umugisha, icyo wakaguze ubugingo buhoraho, icyo wakaguze ubutungo, umutungo utabora. Abari bari hano mu Rwanda za 93 94 mwarabibonye uburyo abashatse kubikuza amafaranga bayafite muri za banki se barayabongera cyangwa yaratwawe, n'ikindi gihe bazayatwara, n'ikindi gihe bayatware. Bakubwira yuko bakubikira amafaranga kuko wabonaniwe kuyabika, ayo ngayo barayacuruza, ariko iyo nzu bayishyira aho ngaho kugira ngo baguhindure igisambo, baguhinduye igisambo. Muri rwa rupangu rwawe urimo ruzitiye rukurotiriye, ntabwo ubasha kureba uri inyuma, hanyuma n'amafaranga wayabitse ahantu ngo mu bitamenwa, hanyuma umukene nacaho ntacyo uzamuha kuko ntacyo ubona ufite ariko ku mutima uratuje yuko hari icyo washyize muri banki, uri umuntu ufite konti. Umukene azagenda ashonje, ariko uwo ngubu uciye aho ngaho ni wowe, ikindi gihe uzaca ku rugo na bushonje, ntabwo uzava mu mubiri utabibonye, ndakubwiza ukuri. Niba twarigiye ku byatubayeho, ibyo twarabibonye, ibyo ntabyo twibuka hari inyuma gatoya, ntabyo twibuka. Ngaho gerageza ubaka uzitire, fata amafaranga urunde hariya, ariko uzabisiga bizaribwa n'utabivunikiye, bizaribwa n'utabivunikiye. Urwo rupangu ababanje muri iyo sambu urimo baragiye, nta nabuzi nawe uzagenda haze n'abandi batazanakumenya. Ntabwo umwana w'Imana atura ku isi uziraherezo ngo ahagire umurage. Reka abisi ibisananisha nayo mu muhamagaro wabo babikore, ariko uyu nk'umwana w'Imana wiba aho ngaho, wibaho utyo, genda uvane ibyo bifaranga aho ngaho kuri iyo konti, genda urebe abakene barahari hirya no hino bafashe, genda urebe ubabaye. Ese iyo mubona mubwirwa yuko hari uzakubwira ati narafunzwe ntiwansura, nararwaye kwa muganga ntiwangemurira, naragusabye ntafite icyo nambara ntiwama, ibyo mukabisoma mu bitabo mugendamo muri ayo madini, mwarangiza ukaba ugiye kuva ku isi utari wagera kwa muganga ngo usure umurwayi, nuhagera nujya kumuha ibiryo usange aryamye mu mwanda amaze iminsi ibiri batamwuhagira, ukaba muri wowe utari wuhagira umurwayi na rimwe ngo wumve uko bimera,
ukaba utaruhagira umuntu utari uwawe, utaruhagira umuntu utazi, utaruhagira umuntu utamenye, utari wuhagira umuntu wuzuye umwanda, umuryango we wamutaye, ngo umuhagire uwo muntu, nuragize umusige, nuragize umugaburire, uzi uwo uri we, ni kukeka. Ntabwo wiyizi, ntabwo wiyizi, uzava no muri uwo mubiri utimenye. Niba utari wajya hariya kuri gereza, ngo ugemurire umuntu anaze, usange n'umwe mu bisha mu muryango wawe, cyangwa usange n'umwe mu bakwangaga, wari umuyobozi wakurenganyije, hanyuma akaba afunze, ngo umugemurire, urebe ukuntu yacishijwe bugufi, biguhe isomo ryo guca bugufi no kwitwara neza no gukiranuka muri kino gihe. Ukeka ko wiyizi? None se ukeka yuko aho ngaho ari utahagera? Ahubwo ugiye kuhajya cyane. Igihe gisubiza ibyo bakibajije, kigasubiza n'ibyo kitabajijwe. Igihe gishyira mu buryo ibintu, ibisandaye n'ibidasandaye, ibigaragara n'ibitagaragara. Niba utasura uwo murwayi, abo muri kumwe wirirwa utamika, barimo n'abana bawe, barimo n'umugabo wawe, barimo n'umugore wawe, hari igihe uzarwara bakurambirwe, bajye bamara icyumweru batagera kwa muganga, bagushyizeho umukozi uzajya guhindukiza, gucunaguza, gukubita inkonji, hindukira, iki bagushyiraho umukozi wo kukurwaza, umukozi, umukozi bazakurambirwa. Ibyo mbabwira abavandimwe, narabibonye n'amaso yanjye, nabibayemo igihe kinini. Nabonye agahinda kaba mu barwayi kwa muganga, mbona akakubwira ati mfite umugore n'abana bagera hano rimwe mu cyumweru cyangwa bagera rimwe mu kwezi, barandambiwe, maze imyaka itanu ndwaye. Ati mfite amasambu, ufite n'ibiki byose, ariko ntabagera ahangaha. Nkagenda nkamusura, nkareba agahinda afite, ariko igihe cyagera Uwiteka akamwibuka, agasohoka, agataha. Muvandimwe, niba utaramenya iryo banga, ukeka ko wiyizi? Urafunga urupango, uwabuze icyo kwambara yanyuraho, akabura n'uko akubwira ko yabuze icyo yambara, hanyuma niyo muhuye mu nzira akagusaba icyo kwambara, uragenda ugafata imyenda myinshi warunze ishaje ukayimuha. Nta nubwo ari ugutanga ibyo ngibyo, babyita gukuburira. Ubundi gukubura murabizi, gukubura iby'umwanda. Gukuburira ni ugufata ibiri aho ngaho byandagaye, ugakubura ugashyira hamwe hariya by'umwanda, ugahereza umugongo ngaho twara. Uraho umuntu umwanda se wawe, uramukuburira ibyo utacyambara, ibyo warambiwe, byacikaguritse, hanyuma umunsi wowe ko bitari kera uzaturumburwa muri iyo nzu, ukazerera hirya no hino, byose wabisize. Nibaguha bagukuburiye, ukeka yuko uzishima? Ntabwo wiyizi, nta nubwo uzi isi urimo. Anyway, wapfuye ahariho, muri 94 munyemerere mbivuge. Mu gitondo cyaho uyu mujyi nta muntu n'umwe urimo,
inzu zose zari zirangaye, amateleviziyo yandagaye mu mihanda, ibitanda winjira ugasanga kiriho amashuka n'ibiki, nta muntu wari ubisize wabivunikiye, yari arimo agenda atangira no gusabiriza, kandi asaba wenda atarigeze atanga. Sivuga yuko ababisize batigeze batanga, iyo batangaga ahandi warahageraga ugasanga urugo rwose barwishe, imibiri y'abishwe iri aho ngaho irandagaye, ntawabashyinguye, ntawabagiriye impuhwe, inzu iri aho ngaho yabohojwe n'umukarani wajyaga batwaza ibitoki. Natangajwe cyane n'ukuntu nyuma gatoya abatari babahunze biraye mu mazu batangira kwandikaho ngo iyo yarafashwe, abandi batangira gusahura, abandi batangira mu mwaka umwe, mu kwezi kumwe, abantu bibagiwe ibyo babonye mu maso yabo barahemuka. Ni ryari tuzabona isomo tugahinduka? Ni ryari? Nta rupangu wubatse urimo uyu munsi utazasohorwamo. Uzarusohokamo gake se? Aha. Ntabwo nshimishijwe n'uko uzarusohokamo kuko sinzarwinjiramo. Nta nubwo nkeneye kwinjiramo. Ahubwo ndibaza ikintu gituma utabona hariya inyuma ngo hanyuma urebe aho ngaho uhagaze, hanyuma urebe aho imbere ugana. Babatoje yuko kuba umuzungu ari ukugira ibyo worora bigezweho ukabigaburira. Nguko uko dufata imbwa tukazigurira ibiro by'inyama, hanyuma twarangiza zikarara zimuka zitubwira ko barimo barunguruka, tukishima, tukorera injangwe tugatahana amata yazo. Ariko umuntu mugenzi wawe nta n'umwe uragurira inyama ngo uzimushyire, nta n'umwe uragurira amata ngo uyamuhe. Ariko ibyo ngibyo uko utabikora, urimo urarema mu isanzure yuko hari igihe uzakenera ibyo ngibyo ugurira iyo nyamaswa, icyo gikoko utarya, icyo gikoko kitakwambika kitagera gute, icyo gikoko wambika gutyo, ibyo uri mu gihe hari igihe uzabikenera. Ibyo narabibonye n'amaso yanjye, mbibonye igihe kinini kandi n'ubu nzabibona. Bya bindi utahana byo kugaburira iyo ngiyo udashobora kugaburira uwo nguwo, ni wowe uzabikenera. Uca ahantu ubone barimo baragaburira imbwa wifuze gusangira nayo, ntabwo biri kera. Muganga aravuga ngo rinda ko katono, biri ku muryango. Ayiwe, muvandimwe, ntabwo ijambo ry'Imana rikubwira ngo fasha umukene, ambika umukene, mugaburire, ribivugira ubusa. Rirakuburira ko byanze bikunze mu isi urimo ntabwo uzabikenera, uzakenera kugaburirwa. Ibyo wubatseho umazemo igihe kinini, hari igihe uzabita ukenere ko bakugaburira. Niba utaratanze uzahabwa nande? Niba utaragaburiye abantu uzagaburirwa nande? Niba utarambitse umukene uzambikwa nande? Niba utararwaje umurwayi uzarwazwa nande?
Niba utarasuye imfungwa uzasurwa nande aho muri gereza ugiye kujya? Ese ko mbona zigiye gufunguka mukinjiramo? Kora neza bigishoboka. Kora neza ugifite uburyo. Witinya uwica umubiri adashobora kwica ubugingo. Ahubwo utinye ushobora kwica umubiri akica n'ubugingo. Umunsi namenye yuko kuva muri uyu mubiri atari rwo rupfu, ahubwo nkamenya yuko kudakurikiza ibyo byose ari rwo rupfu, ni wo munsi nakase ikorosi rikomeye muri rompuwe y'ubuzima, muri iyo rompuwe y'ubuzima cyangwa masangano y'imihanda aho ngaho, masangano y'inzira mu muzenguruko wazo, niho namenye yuko ntakwiye kureba ibintu uko nabibonaga. Niyo mpamvu mvuga ibi ngibi nshize amanga nta n'ubwoba mfite, kuko ndavuga ibiriho kandi mugiye kubona. Bavandimwe, nimugire neza mugiye kubikenera, nimugire neza mugiye kubikenera, nimugire neza mugiye kubikenera. Bavandimwe, haba uri mu Rwanda haba uri hanze, mugiye kubikenera. Ariko noneho wowe uri mu Rwanda wakagombye kubikora karindwi ka mirongo irindwi na karindwi. Itabare, itabare, itabare. Sayidira wisayidira, wumve icyo nkubwira. Mfasha wifasha, nyumva wiyumva. Kora wikorera, atari ibyo uzakorerwamo. Uwiteka abahe umugisha.